Nawe miseke ndarwana. Uzumva kenshi umuntu watsinzwe mu gikorwa runaka kandi yari yagerageje ntako atagize yihanganye, hanyuma ariko akuzurwa n'ikimwaro nk'umuntu wari ugiye gufungura urugi agasanga rufunze, nyamara yariteze ko aza gusanga umuryango ufunguye. Nyuma yaho ukumva aravuze ati: "Naho miseke ndarwana." Ariko ubwo ngubwo ikimwaro kikaba ari cyose. Dore wa miseke wa wundi wajyaga wumva w'inyabimata ku Gikongoro, warwanye n'umugore we wari utwite, nyuma umugore akamwisasira bimwe bya kinyarwanda, ariko akamunesha nta gukoramo nyine. Tuzi ko hari benshi bafite ishyushyu ryo kumenya insigamigani zo mu Rwanda n'ibirari byazo. Ubu nge rero gacamigani ka kandi kanyurangabo kanyarwanda kazira gusobanya n'ibirari tubashyize igorora, ni mwimaramaniga. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twe twahisemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za kinyarwanda, tutirengagije ko uko isi iri kurushaho gutera imbere ariko bamwe barimo gusiga gakondo bakirundiriramo imico mvaburayi, baba babizi cyangwa batabizi. Umuco ni ururimi, ururimi ni umuco. Ese mbibutse ko agahugu katagira umuco gacika? Singayi wavuze ko utazi yava atamenya n'iyajya. Mbahaye ikaze rero banyakugira Imana, murahari ko Banyarwanda, Banyarwandakazi, mbifurije amahoro atari amagumirane. Ni mwande nimugire Imana, amahoro n'amafaranga. Njyewe baramutsa ndi umusizi rutikanga rwogoga bicumanura amacuma acanye mudatengwa biteka singwa birasingwirwa n'urugugwe ndazibukira ndika agapfubyi karerwa n'utundi. Uyu mugani umuntu awuciye abangamiwe n'ingorane bikarambanya, nibwo abona ko agiye guseba agakorwa n'ikimwaro, noneho akihagararaho agira ati: "Naho miseke ndarwana." Wakomotse kuri Miseke w'inyabimata ho muri Nshiri, ubwo ni Gikongoro, ahahinga umwaka w'1700. Ibirari by'insigamugani naho miseke ndarwana. Miseke uwo nguwo ngo yari atuye Nyabimata ku nkiko y'Abadahimuka, akaba intwari cyane, ndetse ngo we na Rugimbana rwa Matabaro wishe Makungu, umugaba w'ingabo z'Abarundi, nibo babanesheje ku gitero cyabo cyitwa Rwagatana. Ariko muri ubwo butwari bwe bwo ku rugamba agakubitiraho no kugira umwaga mu rugo rwe. Umugore we wa mbere bari baratanye, batanyijwe n'uwo mwaga wo kurwana, arongoye n'undi wa kabiri nabyo biba nk'ibyo ngibyo, yongeye no kurongora uwa gatatu nabwo bimera nk'iby'uwa mbere. Hanyuma ariko amaze gusaza bene wabo baramukuba bati: "Mbese miseke, uzahereza he iryo rwana ryawe ryakubujije kuramya abagore, none ukaba ugiye guhenuka uhambishijwe ikara?" Barongera bati: "Ese ugira ngo abagore nabo babamo ababisha nk'Abarundi?" Miseke nawe arabasubiza ati: "Abagore bo mu Badahemuka barananiye, sinzongera rwose kuhashaka undi, nzareba ahandi hatari ino njye gushakayo." Arongera ati: "Kandi sinzongera kurongora, nzashaka umusumbakazi ndebe ko nawe azananira." Ngaye nguko nshingiye ku gitabo cy'ibirari by'insigamigani. Miseke rero akagira inshuti ku nkiko y'abashumba ku musozi wa Cyahinda, maze aragenda ayibwira ko izamushakira umugore wo kureshya busumbakazi. Umurangira umugore w'ikirongoro utwite, ariko ngo uwo mugore yagiraga amahane asumbye ya Miseke. Miseke rero aramurishya, aratibutsa, arashyingirwa. Umugore araherekezwa ajya mu Badahemuka aho ngaho i Nyabimata. Amaze kugerayo rero bene wabo wa Miseke baramubwira bati: "Dore rero umaze gukura, none rero uzihanganire kudatongana no kurwana n'umugore wawe." Miseke ati: "Yego, nzapfa kwihangana." Nuko wa mugore wa Miseke abyara umwana wa yanda yatahanye. Haciyeho iminsi kandi asama indi ariyo ya Miseke. Maze rero imaze gukura ingeso ya Miseke nayo irabyuka, agahora ashaka kurwana n'umugore we. Maze barumuna ba Miseke baramubwira bati: "Nuramuka urwanye n'uriya mugore wawe, mbe Miseke, tukubwire umenye ko tuzamutabara." Ubwo bivuze ko bari buze barwanira uriya mugore. Miseke rero ingeso iramuganza, rimwe aza gutongana. Atonganye umugore we arashiga, Miseke ararakara, arahubuka, aramusingira. Akimusingira umugore aramuterura, amukubita hasi, amujya hejuru, aramuniga. Barumuna ba Miseke rero barahubuka baje gutabara uwo mugore. Bagezeyo ariko basanga ahubwo umugore niwe uri hejuru y'umugabo arimo kumuniga. Babibonye barihagararira bati: "Nimumureka munige amuvanemo amahane ye yari yarihaye." Mukamiseke rero aramuniga, aramunigagura pe, abandi bariyamirira. Babibonye ko Miseke amaze kuremba, bamumukura hejuru, ariko umugore yari yamushegeshe. Bagumya rero kumuseka. Ubwo bariho baseka, Miseke amaze gutururukwa, mu kwikura ikimwara aravuga ati: "Naho bashaho Miseke ndarwana. Umuntu warwanye n'abantu babiri ndi umwe, tukageza amagingo aya ngaya tukirwana." Ubwo Miseke yavugaga umugore we n'umwana atwite. Kuva ubwo amashagaga ya Miseke aramukuka, arakunda araramya. Niho umugani wakomotse rero: umuntu yaba akubwe n'impurirane z'ay'abagabo bikarambanya, kugira ngo abambire isoni n'ikimwaro, akawiziguza agira ati: "Naho Miseke ndarwana." Kurwana ka Miseke ni ukwihangana. Ngayi nguko. Ndakwibutsa gukanda subscribe wowe uje ahangaha bwa mbere. Ndakwibutsa kandi gukanda like, unasiga igitekerezo cyawe aho ngaho hasi muri comment box. Niba ari n'insigamugani wifuza ko tuzagusobanurira ubutaha, turagusubiza rwose nta shiti.